Uru rubanza rwasubukuwe humvwa abatangabuhamya ku ruhande rw'ubushinjacyaha. Ni urubanza rwatangiye saa tanu zirenzeho iminota mu gihe rwagombaga gutangira saa mbiri. Urukiko rwavuze ko aba batangabuhamya baturukaga mu mujyi wa Kigali babonye imodoka batinze. Ku mwanya wa mbere urukiko rwumvise umutangabuhamya wiswe DIM kuko yasabye gutanga ubuhamya arindiwe umutekano. Uyu mutangabuhamya avuga ko yabonye Mugimba muri mitingi ya Sederi kuri Stade Regionale Nyamirambo, ariko akavuga ko atibuka neza amatariki. Ubwo yarabajijwe niba hari uruhare azi Mugimba yagize muri Jenoside yakorewe Abatutsi, yavuze ko kuba yaragiye muri mitingi y'iri shyaka ryavugaga ko umwanzi waryo n'uw'igihugu ari Umututsi bigaragaza uruhare rwe muri Jenoside. Umutangabuhamya DIM yavuze ko indi nshuro yongeye kubona Mugimba ari ubwo yari mu mujyi wa Kigali ahitwa Green Corner. Iki gihe ngo Mugimba yari kumwe n'abandi bakozi ba Beneri babaza undi mukozi wa Beneri witwaga Kabanda bari basanze kuri bariyeri niba ari Umututsi. We ngo yabasubije ko ari Umuhutu nyina ari we Mututsi. Nyuma ngo haje umusirikare ahita azarasuye Kabanda, gusa uyu mutangabuhamya akavuga ko Kabanda yishwe aba bari abakozi ba Beneri bamaze kugenda. Uyu mutangabuhamya yabwiye urukiko ko nta handi yigeze abona Mugimba. Umutangabuhamya wa kabiri witwa Nkomeje Isaac, we mu buhamya bwe yavuze ko yumvaga bavuga ko abantu bisha Abatutsi kuri bariyeri ebyiri zo mu Nyakabanda aho Mugimba yari atuye ari Mugimba wari wabatumye. Gusa hari n'ahavuga ko yamwiboneye ubwo ari mu bitero, ahandi akavuga ko yumvise bavuga ko Mugimba yari abirimo. Umutangabuhamya wa gatatu, urukiko rwavuze ko afite impamvu zitatuma aza mu cyumba cyo hejuru iriburanisha ryaberagamo maze risubika gato urubanza iburanisha ryimurirwa mu cyumba cyo hasi. Aho urukiko rwavuze ko uyu mutangabuhamya nawe yasabye kurindirwa umutekano, bityo rutegeka ko iriburanisha ribera mu muhezo kuko muri iki cyumba nta ndangururamajwi zari zirimo zinafite uburyo bwifashishwa mu guhindura amajwi mu rwego rwo kurindira umutangabuhamya umutekano. Jean Baptiste Mugimba yari umukozi wa Banki Nkuru y'Igihugu. Yagejejwe mu Rwanda mu mpera z'umwaka wa 2016 yoherejwe n'igihugu cy'Uburundi nyuma y'imyaka isaga 20 yaramaze hatuye. Akomoka mu yari prefecture ya Gisenyi. Karisa Evariste, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Nyanza.